Ngo ntabwo nduri ikiringite Sheri ndaryamye njyenyine urambwiye ngo njyamane na matora Sheri ariko nayo nukajyumira gutyo urambwiye ngo nsa n'Imana abo Sheri ibintu byose nawe kubwira Nkeze nanyiza ngabe kubwira nawe nugira ikintu mbwira. Ngo avuze ngo mbwira Imana. Ako Imana nizajya idusubiza ibisubizo byose nawe ni umuntu ushobora kudufasha mu isi. None se ubundi abantu bose babereye iki ku isi. None se Imana ntabwo yabaye ngo bajye badufasha. Urambwiye ngo nta muntu ukwiye kwikorera imitwaro yacu. Ngo wetse Yesu wenyine. Ariko Jesus nawe yaragowe agukitumurusha cyane agahinda nikica akagira mubi urambwiye ngo ntabwo ndi mubi ubundi se nagira ngo mbe mwiza kugira ngo bigende bite ubundi se urabimbwira ngo ngiye ngo bimarire iki ndabizi ko usa n'Imana kandi Imana yavuze ngo twemye mu ishusho yayo ngo duse nayo none wagira ngo bigende bite wagira ngo bigende bite ahantu mwigize ba nyaya ndabizi turamaze nimba twagize ba nyaya ndamizi se turamaze sha jese bivuze iki akubundi abana babakire banywa amata avuye undi abana babakire bazi ko banywa amata y'igare amata y'igare naho abana bo mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe banywa amata yo ku muhanda bazi ko banywa amata yo ku muhanda nyine sibasa ko bakamisha amata ku muhanda Nanyuma abana b'abakene bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bo nka masheka ya ba mama wabo bo nka masheka ya ba mama wabo ubwo se ari umwana w'umukire unywa amata y'igare n'umwana w'umukene wo mu cyiciro cya kabiri unywa amata yo ku muhanda n'umwana w'umukene unywa amata amasharika ya mama we ubwo se abanywa amata meza ni abahe nakubwiye ngo abana b'abakire banywa amata yo ku igare amata yo ku igare subiza abana bo mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe banywa amata yo ku muhanda none se ubwo abana bo mu cyiciro cya kangahe nimba icya mbere nimba icya nyuma banywa amashereka ya ba mama wabo ubwo se twavuga ko abanywa intungamubiri nyinshi ari abahera ubwo ni byo biri muba muvuga mubabizi kandi akenshi amata yo ku igare abarimo ibivaruganda kuko inka ziba zanyweye amavaruganda ntabwo mbizi murabibona mute buriya uziko uziko buriya abana b'abakire bose baziko
urumva iyo baje amandazi bakubwira ko umutsima wose ari keke ntabwo ubugari bavuzi bazi ko imitsima yose ari keke imitsima ni keke imitsima ni keke wa muntu ikibazo babagaburi bivaruganda byinshi ibintu byose nyine ni bivaruganda nibyo babagaburi cye nababajije ngo umwana w'umucyo umwana wonka amasheke ya mama we n'umwana unywa amata yo ku mwana n'umwana unywa amata y'igare umva hari aho batanduka neza musaba kwimwira umwana muri kumwe n'umuhungu wanyu NGURUGUNZU komedi gasafuriya kajekani gasuperi gafurusheti cyangwa kimamiyo cyangwa mumwite kabanyora nimushaka mwongeyeho muzehe bwiza ya njyewe naje kugira ngo mbasetse urumva kandi urumva yewana kabisa urumva nanjye umva ndagarutse mu kibuga nyine urumva ariko yes goronome nawe hari ikintu kimwe bagomba guhindura urumva ubundi abantu bashinzwe ururimi n'umuco bagomba guhindura ikinyarwanda kinyarwanda barakije njye nababaje umwana w'umukiyazi kanywa amata yo ku igare njyewe umwana wo mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe nawe azi kanywa amata yo ku muhanda hanyuma umwana wo mu cyiciro cya gatatu aricyo cya nyuma cy'abakene azi kanywa amajereka ya mama we yunywa ibere rya mama yunywa ibere rya mama ubwo ndetse muri uru rupfu ibyo bintu rero bihuriye niyo mpamvu rero mugomba kujya mugira ngo se mugomba kujya mwigisha n'abantu ibyo mubabwira nk'abantu mujye mubabwira neza kuba igihe muvuga ibintu bitari byo ndabaraye ndakaba mbarugarumva kimwe muri bamwe abantu bakuru bazi ko urumva umwe uvuye mu cyaro urumva bakamuha umunyaro ahita yumva ko byose ari amadegede ushaka umwana uvuye mu cyaro ukamukubita uta miliyoni urumva ukamukubita n'amadegede urumva bayandi bita mu kumunyare byose ahita akata akakubita mu isafuriya agateka bimwe bigashya ibiti zibishya urumva ikibazo cye wagira akazi ijana ntiwabihakoko mu mazi cyangwa se ugafata ubururu uruva shawe imvubu kavuye mu cyaro ukamubwira ngo akarange inyama n'akirida ahita yimanukira agahita afata amavuta n'ibitunguru agakubita mu isafuriya ku mbabura ja wowe yarangiza yowe aba yatari kabisa kubita mu mazi agakaraga inyama n'akirida bamara kumwe n'umusore wanyu NGURUGUNZU komedi gasafuriya kajekani cyangwa gasuperi cyangwa kimamiyo cyangwa akanyamanyora cyangwa tayiga we aba wagizeho utuntu n'utundi nyine kugira ngo mwisekere yesi museke muturike imbavu ewana zigira iminsi yo kubaho buri reka ibyishimo birahenda kandi ibyishimo si mwabigura hehe reka kubera tuzakora komedi nyarwanda urumva mutwemere cyangwa mubyaga ubundi se na yesi ntabwo muramwemera igihe yaziye na yesu ni muri amwe kandi na yesu ntabwo babanje kumwemera urumva we yaraje arakora ku biti bigwi bya hasi urumva ariko ni mwamwemera reka wowe nta muntu uzi wawe komedi nyarwanda ku rundi rwego we n'abanyarwanda mugomba gukunda mugakunda ibyo iwawe iyo ni ko biba bimeze mama kubona muzehe bwiza umukomediye mukunda gusaka aho bavuga utuntu dutandukanye hariya kuri NGURUGUNZU TV we yita amazina menshi nk'aho ishoka urumva uri mu rwanda umuntu ufite amazina menshi cyane bamwita burudoge buda jisho ry'uruvu mada bodi ayandi mazina menshi cyane none ubwo njye nanjye nkaba nagarutse nitwa gasafuriya kajekani gasufeti kimamiyo gakobe ebana cyubahiro cyangwa se bwiza urumva tayiga rayirani zoba zobra na wolves na force
akari kazina kama baye bavuga kama nyora amukwera muze bwiza ikimanuka cyavuye juri mana yayo yanyereje kwisi irangije irambwa ngo nsore wanje nkubise umunwa we genda kwisi urangize usese abantu kuko ubona ko mu minsi ngo bazigiye basaza vuba umva unabyishimo bakibona bari hebye bwoje ankumungu wanyu manuka kwisi nyine kugira ngo mbashimishe ibyishimo birahenda mugiye amahoro y'Imana kandi mugomeze mugire ubuzima bwiza kandi mujye mutekeye abana dodo bwija kugira ngo bakure neza nago kujya neza ari ukurya inyama n'amafiriti ni mko mubize bijumba bishimbo ni ingirakamaro ushobora kudekura ngo ugiye metero ebyiri ukagiye metero imwe na santimetero 60 ukazama imyaka 90 wa wundi wakuze cyane akajya metero ebyiri urumva akazapfa afite 50 ngiye nkazapfa afite 90 bivuze ngo rero kujya ibijumba ni byiza nkiri kumwe n'umuhungu wanyu ngurugunzi komedi cyangwa agasafuriya kajerekani we agiye kujya abagezaho utuntu tugiye dutandukanye kugira ngo nyine mujye mudukurikira muturike mwishwa wanyu kire kandi museke kandi mugubwe neza shalom shalom amahoro y'Imana abane namwe mu by'umukuru byose kandi no mu byubahiro byanyu kandi muri kumwe na muhungu wanyu bakunda nyine n'ubundi ciao ciao inshuti nyamaswa Kasafu ya kajerekani. Mr. Siri. Mumazi.